myanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye ku wa 26 kanama 2020 hajemo uvuga ko ingendo zitemewe guhera saa moya za nimugoroba kugeza saa 11 za mu gitondo. Ibi byari bisobanuye ko abantu bategetswe kuba bageze aho baba mbere ya saa moya za nimugoroba. Kuva ku mugoroba wa tariki 27 kanama umunsi myanzuro y'inama y'abaminisitiri yatangarijweho, abisaha ya saa moya yasangaga mu nzira babaga ari benshi cyane, bagafatwa bakarazwa ku masitasiyo ya polisi cyangwa ku masitade ndetse bakanacibwa amande agiye atandukanye. Mu mugoroba wa tariki 9/2020 ubwo Radio TV 10 yageraga mu mujyi wa Muhanga, twasanze harimo itandukana no mu minsi ya mbere yo kubahiriza iyi gahunda yo kuba abantu bageze mu rugo saa moya. Hagati ya saa 12 na saa 12:40 abantu barimo basiganwa ndetse ibinyabiziga nabyo binyuranyuranamo. Hagati ya saa 12:40 na saa 12:58 abantu bari bongereye umuvuduko ndetse ibinyabiziga nabyo biri kwihuta cyane. Saa moya mu kadomo abapolisi bari bageze mu muhanda kuri rompo ya Muhanga hazwi nko kwa Jacques. Icyo gihe ibinyabiziga bice cyane nibyo byari bisigaye mu muhanda bisiganwa no gutaha. Saa moya n'iminota 15 hari abasore babiri baje bahagarara iruhande rwa rompo hafi y'aho abapolisi bari bahagaze. Bari bafite ibikoresho bitandukanye birimo inyundo ndetse n'amasupana. Umwe muri bo yabwiye Radio TV 10 impamvu bari bahagaze aho kandi ari amasaha yo kuba bakabaye bari mu rugo, anagira icyo yisabira ubuyobozi. Twatinze gutaha bitewe n'akazi twari turimo, nge ndumukanije ubusanzwe mu rugo ni Kigali. Nta mpungenge mfite zo abapolisi bashobora kubafata? Impungenge zo zirahari ko natwe turabibona ko twarengeje amasaha. None se ubungubu mugiye gukurikiza hiki? Murarara mwicaye ahangaha birigende? Nitubura uko tugera i Kigali umuntu ararara ku kabaraza hano mu gitondo ubwo nibwo turi butaye. Kuki mustashatse ahantu murara? Nta loji mwabonye na Muhanga? Imuhanga n'amaroji ahari araremereye, ntabwo ubushobozi bwacu butwemerera kuba twayajyamo. Hamwe namwe hose harafunze, aya masaha bose baba bafunze. Bibaye byiza batwongera byize bagasubiza saa 3. Aba baje kwegera umupolisi bamusobanurira ikibazo bagize aberekaho baba bicaye. Raporo ya polisi igaragaza ko mu mpanuka zo mu muhanda 1826 zabaye hagati y'ukwezi kwa Werurwe na Kanama 2020, 744 muri zo zabaga mu masaha ya nimugoroba. Ibi bikaba bisobanuye ko 47% by'impanuka zabaga mu isaha imwe, mu gihe 59.3% by'impanuka zabaga mu masaha 16. Uyu munsi tariki 10 nibwo iminsi 15 yuzuye inama y'abaminisitiri yemeje ko abantu bagomba kuba bageze mu ngo zabo mbere ya saa moya. Abaturage batandukanye mu mpande zose z'igihugu bategerezanyije amatsiko menshi imyanzuro y'inama ikurikira, bashaka kumenya niba hari buhindurwa iyi saha ya saa moya yakomeje kugaragazwa na benshi ko ibabangamiye cyane.